afite imyaka 8 ariko bitewe n'uburwayi ntiwabimenya nta kintu ashobora gukora uretse kurya nta n'umwe ushobora kwemera ko afite iyi myaka buri wese hano uhereye ku babyeyi be bafite impungenge ku buzima bw'uyu mwana w'umuhungu ushobora kuba anyura mu ntoki bitewe n'uburyo umutwe ukomeza kugenda ubyimba cyane mu gihe bo nta gisubizo babifitiye bagerageje ibishoboka byose bavuza umwana uko bashoboye bajya ahantu hose ariko ntibyagira icyo bitanga ariko se byagenze gute kugira ngo uyu mwana amere gutya ababyeyi be bavuga ko iki ari cyo cyizere cya nyuma basigaranye twagarutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo twakoze urugendo rurerure cyane kugira ngo tugere muri uyu muryango wadusangije inkuru ibabaje y'uburwayi bw'umwana wabo w'umuhungu zangu ninjo pole bantu wema pole bantu mwema ni papa w'uyu mwana muto w'umuhungu avuga ko uyu mwana we yavutse ari muzima nta kibazo na kimwe cy'ubuzima afite ariko avuga ko itamaze igihe kuko nyuma y'ibyumweru bibiri gusa avutse umutwe w'uyu mwana watangiye kubyimba umunsi ku wundi ndetse bitera ababyeyi b'ubwoba bwinshi bahita bamujyana kwa muganga Abaganga baramwakiriye baramusuzuma basanga afite indwara yitwa hydrocephalie ndetse muganga babwira ko umwana akeneye kubagwa byihutirwa ku giciro cy'ibihumbi 4 by'amadolari wenda kuri bamwe aya mafaranga ashobora kuba ari make ariko kuri uyu muryango byari ibindi kuko bo batigeze na rimwe banatekereza mu buzima bwabo ko bashobora kuyatunga ubwabo kugeza ubu barahangayitse cyane ndetse bafite ubwoba bwinshi ko igihe icyo ari cyo cyose bashobora kubura umwana wabo w'umuhungu bakunda cyane kuko babuze ubushobozi bwo kumujyana ngo abagwe nkuko muganga yabibasabye bavuga kandi ko batazi neza icyabaye ku mwana wabo kuko kuva mama we amutwite abaganga bakomezaga kubabwira ko ari muzima uko bajyaga kwisuzumisha bakababwira ko nta kibazo na gito umwana afite ariko nyuma baza gutungurwa ubwo umwana yavukaga habura amezi 2 ngo igihe gisanzwe cy'amezi 9 umwana avukiraho kigere Uyu mwana bamusanzemo indwara ya hydrocephalie ikaba ari indwara igaragazwa no kugira amazi menshi mu mutwe ubundi bigatuma umutwe ugenda ubyimba cyane ndetse ukaba munini kuyivura hifashishwa agatube gatoya bashyira mu mutwe kakamanuka kerekeza mu gifu kakajya gafasha amazi kumanuka akava mu mutwe ibi bikorwa nyuma yo kubagwa muri 2019 haje ubukangurambaga bwo kwita no kuvuza abana bafite ubumuga uyu mwana bamujyanye igoma bamushyiramo agatibe kava mu mutwe kakagira mu gifu batekerezaga ko ibi bizafasha umwana ndetse bigatuma ikibazo kigabanuka ariko ababyeyi be bavuga ko ubu buvuzi atari bwo bari bakeneye kuko kuva bakamushyiramo nta na kimwe byahinduye ku burwayi bw'umwana uyu mwana nta kintu na kimwe ashobora gukora uretse kwicara akanya gato ndetse no kurya ibisigaye byose abikoreraho yicaye uko byakabaye nko kwihagarika byo ntanabasha kubigenzura kuko atamenye igihe byaziye ababyeyi be bakoresheje ubushobozi bari bafite bwose bita kuri uyu mwana ariko kugeza ubu ntacyo byigeze bitanga ndetse n'ubu aracyakeneye kujya kwa muganga hafi ya buri munsi kugira ngo bamwiteho bamuha imiti imugabanyiriza uburibwe no kureba aho uburwayi bwe bugeze ubu ariko kubera ubushobozi buke ababyeyi be bahagaritse kumujyana kwa muganga ariko bafite icyizere ko umunsi umwe bizagenda neza bakabona ubushobozi bwo kujyana umwana wabo kwa muganga ndetse akavurwa akamera neza bakomeje kugenda basaba abaturage hirya no hino kubafasha ngo barebe ko babona ubushobozi bwo kuvuza umwana akabasha kwitabwaho ariko babubonye rimwe muri 2019 ubwo yajyanwaga igoma akamushyiramo ka gatibe ariko ntikagira icyo kamumarira bavuga ko nta wundi ufasha barabona kugeza ubu ngo umwana wabo w'imyaka 8 abe yavurwa abeho ubuzima busanzwe na Bunani Kanigi ni mama w'uyu mwana avuga ko bitewe n'uko yari yabyaye neza atatekerezaga ko umwana wabo yahura n'uburwayi bukomeye kuri uru rwego abonye bigenze gutya yaratunguwe cyane ndetse biramuhahamura akajya abaza Imana impamvu yatumye uyu muziranenge ahura n'iki kigeragezo dore ko ahora babara buri gihe uyu mwana akenera gora yitabwaho bihagije ndetse akaba afite umuntu umuri iruhande buri gihe ku buryo badashobora kumusiga wenyine ibi bikaba byaratumye na mama we ahura hano umunsi ku wundi ndetse adashobora kugira aho yerekeza yaba no kujya gushakisha icyabafasha gukomeza gutunga urugo no gushaka ubushobozi bwo kujyana umwana kwa muganga mu minsi ya mbere y'uburwayi bw'uyu mwana mama we ngo yakundaga kumufungirana mu nzu kuko atabaga yifuza ko abantu baza kumureba ari nako bamushungira bavuga amagambo ataramushimishaga ariko buri gihe
uko bakingiranaga umwana mu nzu akumva amajwi y'abantu hanze yarariraga cyane. Ibi byatumye barekeraho kumufungirana mu nzu bakajya noneho bamuzana hanze. Ubu yaramenyereye ndetse yabasha no gusabana n'abantu akagaragaza ibyishimo nubwo aba afite uburibwe bwinshi. Amazina ye ni Asante, afite imyaka 8 y'amavuko, ariko kubera ubu burwayi no kuba atabasha kugenda ngo ava ahantu hamwe ajya ahandi bituma agaragara nk'uruhinja rumaze igihe gito, kuko abenshi bamubonye bakeka ko amaze igihe gitavutse kandi afite imyaka 8 yose. Mama wa Santi avuga ko kuva yashaka atigeze ahirwa cyane n'ubuzima, kuko yahuye n'ibibazo byinshi bitandukanye. Yabanje gusama inshuro 3 zose inda zivamo, ariko arashimira Imana cyane ko amaze kubyara abana 4, 3 muri bo bakaba ari bazima nta kibazo bafite, uretse Santi wenyine ufite ubu burwayi. Uyu mubyeyi kandi yashimira umugabo we byimazeyo bitewe n'uburyo babanye, kandi yakomeje kugenda yita ku muryango muri iyi myaka 8 yose y'uburwayi bw'uyu mwana, kuko akora ibishoboka byose akita ku kibazo cy'umwana uko ashoboye kose, nubwo n'uyu munsi kitarabasha gukemuka. Ariko anezezwa no kuba afite umugabo wita kandi akamenya umuryango, kuko hari abandi bagabo benshi azi bafatwaga nk'intagarugero ariko bagiye bahura n'ibibazo nk'ibi bakirengagiza inshingano zabo nk'ababyeyi. Avuga ko abantu benshi bakunze kuza muri uru rugo rwabo kureba uyu mwana. Muri aba ariko harimo n'abakunze kumuha ubufasha butandukanye, nubwo ari n'abandi baza gushungera gusa, ndetse bakagenda bavuga amagambo adakwiye adaha agaciro ikiremwa muntu, ndetse agenda amuca intege cyane. Uyu mubyeyi ariko avuga ko bitewe n'uko byagiye b'inshuro nyinshi ubu babimenyereye ndetse nta n'icyo bikibabwiye, ahubwo ubu bategereje igitangaza cy'Imana. Bizeye ko Imana yonyine ari izaza ikagira icyo ikora, uyu mwana w'umuhungu akabasha kuba muzima. Baranabizi kandi ko ibintu bishobora kuba bibi kurushaho bikagenda uko batabishaka, ariko bizeye ko bizagenda neza. Majambere Mabure Christophe. Christophe ni se wabo na Asante ni murumuna papa we. Avuga ko kuva ibi byabaho yagerageje gukomeza kuba hafi y'uyu muryango uko ashoboye. Avuga ko nubwo bitoroshye bakomeje gukora ibishoboka byose, kuko bazanezezwa cyane no kubona uyu mwana yakize. Uyu muryango ukomeje guhura n'ibibazo bikomeye kubera uyu mwana wabo urwaye indwara ya hydrocephali, ndetse hakaba hakenewe akayabo k'ibihumbi 400 by'idolari kugira ngo umwana avuzwe, nubwo kugeza ubu batarabasha kubona aho yava. Akazi konyine kaboneka hano muri kano gace ni ukubumba amatafari n'ibindi bijyanye nabyo, bihita binjiriza amafaranga menshi kuko ari byo papa we akoramo. Ariko akomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo arebe ko byazagenda neza, ari nayo mpamvu akeneye ubufasha bwa buri umwe. Ushobora gufasha uyu muryango unyuze kuri link yabo ya Giving Life iri mu description y'iyi nkuru no hejuru muri commentaire ibanza. Mu buzima twese tunyura mu bihe bikomeye kandi bigoye, kubisohokamo biradukomeza cyane ndetse bikadufasha kuba bashya kurusha abo twari bo. Ntabwo twitoza kuba abanyamurava mu guhora twishimye buri munsi, ahubwo tubikomora mu kwigobotora ibibazo n'ibizazane biba bitwugarije. Mwakoze kubana natwe. Iyi ni Afrimax TV, ni inkuru ya Jansi Shamamba, njyewe ndi Ngabo Jules Jean Pastel.